Muri iFix tugurisha kandi tugakora ibikoresho byose bya Apple. Turi abafatanyabikorwa ba Positivo dutanga stage ku babyifuza. Tunagutumiriza hanze ibikoresho byose bya electronique. Duhamagare kuri izi nomero maze tugufashe. Baganga bahase shakumva na service ya musongo bamfata mukaza ha undi mwumva ha abasebo baje no barakirwa ryari naramutse neza ya ndimwe yambanye ameze nabi shaha baganga banga baramugeraho rya umunyura mwisha kabisa meze bitse ubu kubibona ni nako amura bakeze mu gitondo abyore wa musore abaganga banga sinzaho bibereye musungura gukubita ukumva ibyo byanjye sawa nase kumana muri benshi ntabwo bari kwakira abantu twagize hano saa kumi n'imwe za mu gitondo ariko umuntu umwe uratwakira twicaye twarambiwe barembye batwakire Babwire baze batuvure bo badu. Ndahari barakubahira iyo myenda wambaye. Ufite kuko wakubatse. Ariko se yewe inzoga zose ko narazishe ako gapetri kumbwira kanye kari kumva. Sinari ndi kumwe na Mugisha se. Mugisha yari akandi gapetri wafashe ku mugoro. Burushati sizaru umunani. Agapetikisha uwendeka wowe turabisubira reka nkura akazi ubu rero twe tubanjije mu nama ibanziriza akazi amavuriro yose dufite kalendari tugenderaho umuntu wazindutse ntabwo ari byiza ugomba kuzira ku gihe saa mbiri nibwo dutangira kuvura abantu umuntu waje saa kumi n'imwe ntabwo byemewe ni nabyo twaganiragaho mu nama ikindi afande hano mufite ubwishingizi afande ufite mituweli njyewe ntabwo ibya mituweli sinzi mvure vuba ngirengere oke nta kibazo si pirive hano se ubwo wambwiye yego ni pirive none mugire vuba rero none nange mu bitaro by'iwacu ariko naje hano gukundisha ako abantu bari private tubarizwa muri PSF abikorera ku giti cyabo mwebwe muri aba leta muje gukora iki nakagombye kuba nagiyeyo mbabwiye ko mfite ikibazo cyihutirwa mugire mu mvure ngende mwirindira wowe wowe gufatiye ni wowe mvure wowe urwaye iki byaba byose ari umutwe sibyo muga ndahumeka nkumva ubwonko bugiye gutakara ikindi ari ikintu cyamfashe hano mu mugongo ntabwo mbashe no kwicara ufite ikibazo cy'ubwonko bugiye gutakara ni ukuri kw'imana rwose muga ni mwiza muzane na kamero tube tubishyizemo tubisuzume uzagaruka kubufata nyuma y'iminsi ibiri ari ikibazo mbese muga iyo minsi ibiri naba ndi gukoresha iki ufite ikibazo cy'ubwonko ufite ikibazo cy'ubwonko ubwerere mucuma mutize bwabo ntibwene baraye babaze nijoro abantu bakoresha ubw'ingororo ubwo nizo batekereza kimwe afande ntabwo nakubangamiye warakoze kose ntabwo twaje za kisoda kuko nazo narimo aravuga ngo uyu nguyu yanyweye ikiyoda yanyweye ikiyoda irakwica iyo ni imitsi mibi cyane muga nta kiyoda nigeze nywa rwose uzuri nawe imbere ya patiye ya medikoma tuve mu magambo menshi mukora akazi kanyu sibyo bino twarabyize ntutuvangira none ni uko mukora tugiye kugira tuhakira uko mwaje ariko mwihangane tubanze Afande ari kwihuta. Uyu rwose ntabwo byashoboka kubera ko afande ari mu mihagarare mbi kurusha afande. Afande twari twamutanze twamuhaye. Ikibazo umva mubwire basore. Afande ushobora gusaba afite nk'ikibazo cy'isasu amurashe mu kuguru. Ubu mara buri kuzamuka bujya he muri iyi. Oh, oya sore, mu mutima. Twese turi abantu. Yego, turi abantu. Muri iki tugiye kwicara twivuze nk'uko nari mbivuze haruguru ni Dr. Karifiye Rusine. Akaba ari undi mudogiteri nawe dufite hano kuva Kinshasa nanjye nkora aha ngaha ushinzwe kwakira abantu umutungo ubu twahera kuri afande n'abandi mugakurikirana wihanga nta musore urwaje izo ndwara ubundi ntabwo bigezweho ntabwo bihitinga ese indwara y'umugongo ko ari indwara yizana ntabwo ari twe tubihitamo usiyogope turakuvura usiyogope
Mugisha,
Arose Mugisha babwirizo byari bazishyize muri firigo uramaje inzoga ku nguvu. Wowe. Sibyo. Vanda nyoro. Waje gusinzira mu kazi wowe? Aka kanya uvuye hanze izu urasinzira. Kimuze mu kazi munaniwisha mwa mwarembuze. Eh? Where are you bitches? The bitches. I seen this. Konde kureba hanze. Kimbararu. Arukuri. Niko. Wowe yonje muri toileti wa usiga ifunguye cyangwa ibindi bintu magambo abaganga bahamwese mu kuzuma magambo ariko ibitaro ubifata nka toileti bajya mwiga akazi kabaza ariko ari prive na bajya mu bantu bose baburitse kandi umuntu ajya mu rugo afite ikibazo ubuze toileti ntabwo bariramo ibitaro ntabwo bariramo urumva toileti umuntu ajyamo agenda nabi agasohoka agenda neza nuko natwe mu bitaro bimeze. Ok urakoze ko mama wa izo sibyo ngaho mvura nigendere tugireho. Si gusinzira mu kazi wo ari muri abo ariko ariko mfite ikibazo buriya uzi ko nyanekereza na sanga ushobora kuba ufite ibyaha ari nabyo byaguteye uburwayi agufashe bagufunga umva bimeze bite kuba uri umusirikare nawe ufite igisirikare cyawe igisirikare cyawe kibonye zene ufite abasirikare bo mu bubiri buzi ko bari ari igisirikare mu kindi uzi ko bakora inyeshyamba zawe kazayuzemba amaraso ukwezi kazemba amaraso rero ubwo ni ukuvuga ngo zatangiye kugusuzugura niyo basirikare bamuri basigaye baguca amazi bakaza bakarwara ntibivuga yuko ugomba kubahindura ugashyiramo abapolisi ushobora gukorana na dogiteri mukuru uko mbona abangaha mwese muri teje mutwe birashoboka ntiyamukuranga none siko nawe ukoze mu magambo nka mwuku mwuku jari eh none ibintu byose byakemutse akadupima umuriro nanyiza ngo ufate n'intuza nta muriro mfite ngiye nuko nkonje muri ngiye wiwe ngira ngira ngo mubishye ndakonje ngiye yarutse ariko ngupime nde none se ndakoreza muri laboratwari nazi ibyo bari bugupime ngira hano numve ariko ingofero niyo ndwaye kuri ingofero turashyiramo nyinshi n'imiti yongera ubugabo nta mugano wagira umuntu w'umugabo nta musirikare ugira ubwanwa ehari n'abasinzi nuko nta musirikare ibyo by'abasinzi ntibikureba gira vuba ibyo wandika ubyandika iyo bagiye kumpima n'igendere ibiti byawe none se urwaye iki nje kukivuza ubabarayize ntabwo mazi mugomba kuhamenya nase ufite igihe kibazo ndarwaye urwaye ikiza indwara nazi se uri kumbaza ibyo ndwaye kandi naje kwa muganga kugira ngo musuzume murebe niba ndwaye cyangwa ntarwaye hari imiti ufata nyine kugira ngo tuze kumenya ibyo tugutera uze nta ndwara ufite reka tuyigushakire hano hari indwara zidafitwe n'abantu benshi dufite malariya icyiza cyane ni uko imiti yawe nta n'ubwo ihenze bihisemo ntibyaguhenze dufite tifoyide indwara y'abakire na za diyabete urumva urumva cyiza cyane nayo bantu ntabwo bazajya baguseka nk'abihuje tukaba dufite na sida sida ngo wayiburara nshaka mushakire kanseri wayemera ariko uzayibana igihe cyose si bakubye ko nyaraje kugura indwara ngaha cyangwa naje kwivuza niba mucuruza indwara mwebwe ariko nyine icyifuzo cy'umuntu kirashomba kuba niba nta ndwara ufite nayo kubereza niwe uyifite uyu mwere nabwo nkwanyishije imiti mva ufite ikibazo cy'umujinya mwinshi cyane hari igihe kigera nkumva umuntu wese uri iruhande rwanjye namwica so rero sinzi indwara ndwara iyo ari yo amwisha amaye urwaye indwara ikomeye aho ibyo ntibisaze nomero ya mbere ngukisha mbonyemo umusaza wirakara ababisaze nomero ya mbere kabunga nomero ya mbere matera nomero ya mbere
Mungu na yafite umugore numero ya mbere. None se ni ibintu byose biri karita yafite numero ya mbere. Niyo bitanu ni numero ya mbere muzanyuma. Ariko zimwe. Bakwitane. Ego, nitwa Rusine. Birashoboka ko wamvura nkagenda cyane. Icyanyuma mbere y'uko ugenda igira hano dupima umutima wawe uko utera. Ushobora gusanga waranywe n'ibiyobyabwenge byinshi. Egera hano. Aku yang mengawal dan mengira, negara harus. Bila saya pergi dari Furu. Bila jumpa ke siang mesti mama orang. Ayah nak bagai. Nici melom. Mungkin dari Furu, nezenez. Aduh, orang baku mesti masa aku orang ini suar ini si nama awak ni amat. Karena kanu kanu, mula bu. Uma bugira bagufata ibizamini. Nyarusi. Nimara kumvura ndaza kwiga ku kibazo cyane. Nta kibazo niba utarasoje amashuri uze wiga. Urugendo rwiza. Umeze ariko n'umuntu utubuna twamakizambwire wanga. Baradufite abarwayi bajya batera siterese bumva nanjye na murasi. Turaza kubivugana n'udapfa. Tu as un Tuwa. Tuwa nini se yubza tuwa jaya nimi nini? He? Daru tera kukivunu, sinari kukui. Na, tera mchivunu, tera kukivunu, tera teri jivu. Kazi yako. Indushila ukafa nunde nganye murambo wawe hakintu wambaza murambo wawe ubona njye na rufu ganye njewe sakuna shida tiga bas biose binanihangalia nakubanga takuna kubanga te nabyo kubanga no amakaritasi jingara hakuna kubanga tia zia iselenje monisha go hakuna kubanga te mitabifanya hii ni kazi yangu toka zamani. Isirenge mbonisha golama. Kwa shari, kuna rushenje luka gola masha. Aliko, isirenge, isirenge na muna gani kwe. Bado kidogo ni kuambisi. We Rusine, sasi isirenge kundi kuhiteru mundiga hingu kinyuma ikagora ma. Tulisha huza sirenge za shaj. Buna hii isirenge kuhiteru mundiganze kwe. Ega, wacha, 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 wacha. Wacha, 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 wacha. Sasa imili kuambia. Mbono, urasha kuwana. Mbono, urasha kuwana wasi. Niku. Zalama, zalama. Apana, apana, miko muganga. Yeriku yu musirikare la. Mereza, mereza. Sikia ni kuambia basi. Sikia ni kuambia, sikia ni kuambia, sikia ni kuambia. Sasa kazi yangu, nukufuri ngurube kwe. Kuzina rijimani, kazi yangu nukufuri ngurube kwe. Bangu enza anga hanigire kubanu, aliko kazi yangu sukufura pe. Nga narumbo njimi ngurube njeo. Kazi yangu nukufuri ngurube. Aliko hii serenje na yo. Ndugu tere mumaso na yo umu. Oye apana fande, apana. Fana kabisa. Alo. Aliko lusinarie kwe. We. Ya fande kweri. Alo umuwa. Ikazi kumbona ndagira ngo musanga no kwikaka biro kaba munsi yo mu rugi wanje. Arabateka mutwe nshaka kumufata hano mbona bari guteka umutwe abaturage. Ikazi ni kwa ukweli. Sawa sawa. Ngiye vuba. Na uri huse guhamagara. Wari kwanza ukagenda ukavuga na Dr. Mugisha na Rusine. Tukaje twabona kukuvura neza. Mbabaza iki? Mbabaza. Kuvuga na kubisere gisenge nifite kibazo. Washaka kwonera urushenge kugatafari teka. Ya. Oya oya. Apana. Apana. Sinajua nungu tulimari uhuhe. Ah, afari.
umutuni mosimbizi nibutica eh apana wewe fande wewe unaniua unanipiga serenji kwa hii katafari yangu kwa